pasiteri se ntabwo ari umuntu ariko waje kugira tugira nubwo turaba pasiteri ntawe uje duteri se sana agutenye biza kubaho imanira kurinda ebu bushake bw'imana gusa imanira kurinda imanira kurinda kwaje mu mwuka kije kigere kigere kwaje mu iraguhaza ma wasaze cyangwa imanira kuri ibyo wigize none nimba ngumbira kurinda ibyo wakoze andagatebicaro umva ko wikunkura mu mafuta umva ko wigenda ngumbira kurinda ibyo wakoze none ho imanira kurinda koreka gutinya bizakubaho ngo imanira kurinda nabyumva kwa reba ngo mushake ngo bw'imana imana ngira kurinda ese ibyo bintu uri kubivuga uzi ibyo wakoze imanira kurinda eh ibiki se nakuze ahora ko niriwe ahangaha niriwe ngwino uje kwisobanura ngo nje kugira gute kwisobanura ngo nisobanura he kukagari kukagari se nisobanura ndisobanura ubundi nasabanyisha uko niriwe ahangaha nje uko nsobanutse nasabanye wasanga wanasobanye utangiye kuvuga mushenjeje kuntu kiri wa mu rugo rwanjye gicucu ngwe iki gicucu aho ijo urabivuga neza dasozigeza n'abantu gicucu turasa kumbwira ngo nasabanye mu rugo rwanjye guturi kumutashaka ndapfira ubwo hari ubwo bushashwa bwawe arasa kankura mu mavuta gakana urubwiso ubwo bwiso bwako bw'imyeru bumeze nk'intu bw'intuza kaza kankura mu mavuta nyamara nago w'intesha abayobozi baraje nyamara urasobanye yobore mu urwango rwawe ufite rugiye kugukora ubundi ninduza kunyobora ubundi ugikunda na wowe ukifata ukagira umuntu nge nkunda bankunda kandi abancakana umwete basambwe ni mugani w'ijambo ry'Imana ukunda abagukunda umugani w'ijambo ry'Imana nese Imana yavuze mukunde n'abanzi banyu none utangiye kuba abanzi bacu se abanzi bacu ubwo nge nakunda umwanzi wawe none reka cyo ni cyashoma bazu nkaga ngo ni nge kwisobanura nese urukundo urwanda bisobanura haruwo nibye ese ubundi ko utanso mbwira tobanurira ari wowe umbwira ngo bakubwiye ko njya kwisobanura nisobanura wisobanura uburyo wangurira muntu bigeze aho wagambiriye no kumwita ngo njyewe ngo ngirane hey bantere umwako gahora ntihagire uza kuntese semi mu rugo rwawe njyewe ndabivuze abo bavuga ngo njye kwisobanura ahubwo baze bisobanura ubwo bwambo bwabo barimo uko untesha agaciro ndi umukozi w'Imana umukozi w'Imana utagira urukundo utukana ubwo ibyo bizakugeza ariko bagutumye kuza kunukira mu rugo rwawe ntabwo uzi Imana n'urukundo n'undi we ntabwo bagutumye kuza kunukira mu rugo rwanjye ibyo bintu aba bayobozi bakagari abayobozi bakagari sakagari na munagari ubwo siri pasiteri cyangwa uri uwavangiwe nge ndi mutumishi wa Mungu uri uwavangiwe nge ndi mutumishi uri uwavangiwe ndabya kuntera isesemi by'ababyeyi bati nimba uri pasiteri utazi urukundo uguzi kandi urashaka amahana aha wa muhungu ubundi se ubwo urizera urashaka amahana urizera urashaka amahana pasiteri se ararwanda urashya nkwihore pasiteri se ntabwo ari umuntu ni umuntu ariko waje nta kamera tugira nubwo turaba pasiteri ntawe uje duteri se sana washyira hasi bibiri ukanje fasha hasi agakiza nkagukurita rwose waraza ukagatora amagahanga nkagasata mese ubwo urukundo mudutoza ngo aho nihanira ndahaha kunyobeye isina cyane ubwo se nzagarukana ngo ni njye kwisobanura bakubwira ngo rwanjye njye kwisobanura nshaka nsanjya urumva mese ubundi uriya muntu mufite indi uriya muntu wagambiriye bakubwiye karindwi nabonye ni uriya utuye hamwe hepfo munsi ya cya giti kinini cyane
ubwo uravuga nyirabitama eh nyirabitama wagiye kundega eh ni ntuza n'ukuntu ahora ndandurira urubibi buri gihe si wewe so uhinga ujyana muwe namweguriye imana ni yimwe wamureke ubwo nabo naguzongera kuge namweguriye imana ariko murima warashaka ibyanjye nawe ko bikemuka abansanjye aha mu rugo wamweguriye imana ariko urubibi rw'uzarugumisha ka satani eh toka isina rya Yesu eh nuko nzamuze reka mbanze mwibarize njye ngarugurira ngo ngiye kwisobanura reka mbanze mwibarize bansanjye aha reka mbanze mwibarize nka pasiteri nshaka nsanjye reka mbanze mwibarize basi ibyo basi oya komu otuje mutwigisha urukundo nkaba mbona narwo mugira urukundo turarufite ariko yabazimu bahabanure oya soba urukundo runini yabazimu bahagurutse natwe turi abantu baraduteza kandi banabanje amatuka bakubita none se uva ko nakamenyetso kemeza ko kamera ihagurutse Oya nagira gutya gatu. None se paste ibyo se birimo? Ni sinarya ye abatayumva. Paste.